No, Maggie. Maggie does not cooperate. Maze gukata inyanya ibitunguru na niyo salade nakoze imvange ya olive oil magi ebyiri hamwe na n'ibiyiko bibiri bya vinaigre ushatse wakoresha n'indimu ni nayo iryoha cyane nongeye nayo nari mfite hanyuma nasutse muri ya salade nakoze ya hanyuma ndangije kuvanga ya mafuta ya olive na magi na vinegar bigire bibe hamwe bivange actually ya voila mudani na salade hanyuma nashyizeho izi ni cranberries nazo ndi mu Rwanda maza nazo tugira bashaka kutu akandi kakala kugira ngo bise neza ya nizo nashyize hejuru sinangombwa salade iba yarangiye kandi iraryoshye I'm telling you try it yeah nareksa neza kandi biroshye gukora ako kanya nta bintu byinshi